ariko abamenyi babyita ngo ni kufurundu na kufura ni uguhakana kudakura umuntu mu bu ariko kukaba ari uguhakana ibyiza ni uguhakana guto kudakura umuntu mu bu ariko kikaba ari kimwe mu byaha bizatuma abagore bajya mu murirari benshi nk'uko inyuma y'imana asa n'aho ariyo salamu yabigaragaje muri haditi y'abdillahi bin abasi inyuma y'imana asa n'aho ariyo salamu yaravuze ngo urite intara Rasul salamu alayhi wa salamu aratubwira ati neretswe umuriro yeretswe umuriro ryari ubwo yagendaga mu rugendo rwa isara na miyaraje iyo umuriro fa iza akisaru aho uri iratubwira ngo imaze kuwereka yabonye abenshi mu bazaba bawurimo cyangwa se mu bawurimo ni ari abagore yakiforuna bahakana

wayakifuruna ari ihisana nawo ahasanta ira ihidahuna bahaka ni byiza babona ku bagabo n'ibyo bakorerwa n'ibyo bahabwa barabihakana inwa y'imana itanga urugero ati ila ihdahin ila ihdahunna. uramutse umwe muri bo umugiriye neza adahra ukaba wamugirira neza igihe cy'imyaka myinshi ishoboka abamenyi bavuga ko adaharu muri iyi haditse ari imyaka myinshi abandi bakavuga ati umwaka wose uramutse umugiriye neza igihe kirekire fomara ati minka shayi ane yarangiza akaza kukubonaho ikintu runaka wenda kitamushimishije aravuga ati mpara ayi minka hayerani papu ati n'ubundi kuva nta ntakiza cyayo nkuzihu aba rero ni abenshi mu bagore ni nako bateye iyo abonye ikibi ku mugabo kimwe ibyiza byose yabonye akavuga ati n'ubundi nta cyiza cyawe nzi uko guhakana rero ibyiza byose aba yarakorewe nibyo bizatuma benshi bajya mu muriro ari benshi cyane ni nayo mpamvu mu yindi hadifu mutumeso n'allaha wa musalem yarabahamagaye ati ya ma eshanu nisa ya ma eshanu nisa yewe bagore arahubwiye ati tasadakna mujye mutanga isadaka kenshi cyane fa inni ra fa inni kubera ko njye nababonye muri benshi mu muriro nabonye abenshi bazaba bababurima rimwe bwe baramaze ati harasura rra ni ukubera iki ati nuko muhakana baramuja ati duhaka n'imana se ati “Oya ahubwo muhaka neza y'abagabo umwe muri mwe ibyiza ashobora gukorerwa imyaka n’imyaniko ko iyo yakoserejwe rimwe akabona ikibi ku mugabo avuga ko n'ubundi nta cyiza cy’umugabazi azi bityo rero iyi haditi dukoramo isomoko tujye dushimira niy umugabo wamubonaho ikibi ariko ntikikagye kikwibagiza ibyiza bye ngo bihakane